C'est Chibi Way. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Ni wowe umutagahinda byose ni wowe mubabaje kwiyakira biramunanira akwiyahuza inzoga mu kabari buri akura bira bikorwa bibi bite nawe ni wowe uzi uri kirofa na nuko nuresha gutya gusa ariko nakigenda kuki udahisha umutesha gaciro ase mundi vava yaryamanye nawe yabuzubaye wowe umuteye miti kutavuga se Vous avez vu? Eh? Je ne sais pas. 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 Je Vous êtes sérieux? Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Tu es un ibibazo byose uca mu businzi biki byose byose terwa n'uwa mutipe mbonye udashitse muriyo uyu mwana muto mbona na mara sauriya nani papa we sinzi byari byo Mais c'est une vichère pour nous que nous sommes. Il y a un signe, il y a un signe. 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 Yes, boss. Mirwe. Meze neza ariko mfite ikibazo nyine kandi gikomeye.
ariko harimo no kukugira inama. Urabona wa mugabo mwahaye amafaranga umumotari? Umwe nyine mwabwiye ngo azishyire hinda ko ari iyi. Dore yaje aha ngaha ateza umutekano mukeya, amahirwe wenda ni uko hari hari Valentine hamwe na nyinge nyine muri no rugo, nta wundi muntu wari uhari. Abandi bari bagiye. Ubwo rero ikirungo cyari kimuzanye ubwo ngubwo ngo hari amafaranga ngo mwamusigayemo ngo 300,000. Ngo nibyo yashakaga. Sinzi ukuntu mwabibaze, gusa nyine numvisha avuga yuko ngo ari 300,000. Yari hano yaje yicara muri salo. Bose ku gipangu nawe nibagiwe kuhafunga pe. Hari hafunguye ariko nari nagiye guhaha nibagirwa kuhafunga, niyo mpamvu nyine yaciye ku gipangu n'ubundi yinjira. Urumva iyaba ari hanze ntabwo ngiye nari kumukingurira, mbibona ko aje guteza mbutiyaje hano. Gusa ikintu gihari, yasohotse hanze amaze kuvugana na Vava, arangije arambwira ngo buriya ngo ntabwo wabizi, ngo niba atampa amafaranga yanjye ngo ibintu byose nzabishyira hanze ngo mbishyire ku mugaragaro, ngo amabanga yose ngo mvuge yuko uno mwana ari uwa Toni. Ngo rero bose ngiye ndi kumva utwo dufaranga mubaye mutumufitiye mwatumuhaho kugira ngo ibintu bitere imvuru. Hoya noneho dore rwose ibintu byabaye. Noneho dore yari agiye kurwana na Ntuza na Tirove, bafatanya ahubwo ngo bagiye gupfa Vava. We ndaje ntabwo ninde sawa. Ntabwo uri kumva ko ndi gukomanga sawa? Meze bite? Salam. Meze bite se? Kumera mara. Ndacyo ni wowe. None se kandi noneho hano makuru si fresh tu? Nari nzi kuri buze nyuma ko none nakubwiye nyine kubera. Oya, nabonye nyuma saa sita ntari buboneke. Ndavuga nti waza ayo masaha hari ikibazo. Rega wowe iyo mbwiye ngo urankeneye, nonese ko nta yindi nshuti mfite ko ari wowe. Uriya n'ubundi mba nkukeneye, ntabwo napfa kubivuga bityo gusa ntagukeneye. Ese noneho ni ikihe kibazo gihari fasite? Shadow nanjye. Ko muri ino minsi ibintu byose. Ibintu bikomeje kunshanga nanjye. Nizere ko ariko Kayitesi ataragaruka hano, nako Fofa ataragaruka hano. Ese wowe na Kayitesi ubundi nta yemeye. Kuki Kayitesi na Fofo mwananjye? Fofo ntabwo Kayitesi tubana. Ntabwo aragaruka hano ariko mporana ubwoba. Kuva cyagiye ntabwo aragaruka? Aragaruka ariko mporana ubwoba bw'iki? Ntekereza kuko yankurikiye n'ubundi ashobora kuba ari hafi aho. Ahubwo reka ngire vuba ndebe ko wahita ugenda ataza no kuba yatugwaho. Kuko nawe mpuye n'ibibazo. Mbanza nikanda. Reka nkubwire ibintu byakomeje nanone kunshanga. Ahubwo noneho urabizi kuri ya gahunda ya Kayitesi, kwa kundi imiti kwa kundi nyine kwaje. Bimwe wari wapanze byo kumuha imiti agasinzira ukakora ibyo ushaka. Kayitesi yaraje agera hano. Uko nari nabiteguye ibintu byose nabishyize mu murongo, nzana ibyo kurya. Nari nabishyize mu byo kurya ngira ngo akoreho gahunda zihite ziba gahunda. Ari wowe ukoze fresh? Fresh neza. Si byabaye? Tugiye gutangira kurya, yakira telefone. Yahagurutse nk'iyagatera. Nta no gukoramo na rimwe. Sinzi ibintu yambwiye umuntu umuhamagaye ukuntu mbese gahunda zarapfuye. Ku bwanjye ntumvishe narira imbaraga nakoresheje iki? Ahubwo reka nkubwire, gufatisha Kayitesi bikomeje kugorana, kandi buriya nibwo buryo bwonyine mfite. Icyo ndi kwifuza ntekereza ibintu noneho ndashaka ko tubikorera iwe. Nkeneye kumfasha. Ukabikorera iwe? Nkaguhereza biriya biboro twabisezeranye kuri gahunda, umunsi tukagenda wowe ukabimushyiriramo. Akaba ari njye ubishyiramo? Yego. Yarangiza agasinzira, njyewe nkatunganya nkikomereza.
kubera ko nta yindi nzira yo gufatisha kayitu ase Faustin ibintu wabiretse mpamvu ndivuga ngo wabireka wakoresha ubundi buryo mwana ubu hese bwose ko bwananiranye kugeza isa inzira yonyine isiniriye uzi umukobwa iyamenye ko wamuteye ndukoresheje bira bintu uzi ko muhita mutandukana burundu na n'ikindi kintu wakora kugira ngo akubabarire ndoreka mubwire ibyo bintu banze ubitekereze none ibaze noneho ko uriya mutsi ubikoreyiwe ako yamaze kumenya ko witiye wambiye kuri amuti ikintu yahindura yambiye kuri amuti ushaka gusinziriza umuntu hafi amasaha 12 cyane urumva ko bizaba byoroshye akasinzira amasaha 12 apfa kuba humeka gusa ari muzima ubuse amenye ko nabigize mu ruhari ze kutangiye kugira ubwoba njewe impamvu mfite ubwoba nuko buriya icyambere ntiyatekereza kare wabikoze icya kabiri namwe twamaze kwemeranya neza nkamenya katwite namubwira ko ari njye wabikoze nta kundi yawe ariko nza gutekereza ko kuba wateye umuntu inda bimuforusa kuba mwabana niba kayitesa nkunda yakemera ko umwana wanjye nawe ajya kurererwa handi kandi ibyo bintu rero kuba njye nabikora shareka mbitekerezeho birinzaho kubitekereza wowe bishyire kuri gahunda icyo nzakubwira nicyo uzakora iyi nayo ntigucike ni filmishe yitwa My Wife nyuma yuko Bora na Jessica bakoze ubukwe Jessica gasezeranya Bora ko azamurerera umwana Bora yaje gukura impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa mwibanga rikomeye Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda plani zose urazisi sibyo ndazisi plani zose urazisi nibi byo kubana nawe bikagera ku murenge ni ibintu tuzi twapanze muri magambo I know ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane urumva nge kugwe hamwe uruhinja ni ukuri ko imana birandambe pe birandambe nibuze ikintu ndambirwa niki kirimo kimaze kungera hanga kuguheha iska arifuza ko umugabo we yapfa maze imitungo akayegukana Nucikwe n'iyi filime dore ko ari filime nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nzi plan rero niba udashaka gupfa you don't wanna die You don't want to be dead. But I'll kill you. Iguca kuri The Same Blood TV. Nyarukira yurebe kuko episode ya mbere tayari yahageze.